z'ikinyejana abahungu b'abanyamurenge babacuranga igisirimu ndabatangarije nta n'umwe uzonje imbere kuzogeza Yesu Kristo agarutse dutere haleluya kubera ko ndasenga imana nizera imana kora practice Yesu wayimpaye ntarakora cyangwa ngo urava mu bucuranzi kugahayo bagakwega bashaka kunkuramo uyakankwega angarura nibuka harundi munsi nigeze kubibwira ubanza nk'abangahe umuntu yaramamagaye ndi muri prime mu kabiri tukigira kabiri kakera ngo avuye muri Amerika ngo afite kamera yanje umuntu wayimuhaye ngo nuko gusa ngo yarankunze kuri YouTube ndaza nawo n'umuntu bahaye amafaranga ari kumwe n'abanyakenya ngo bankubite bamvunagure ngo singasubire gusohoka ngo nje gucuranga sente turi mu kabiri hano hepfo iri torero ryabaka umuntu aransohora arambwira ngo bari barambaye amafaranga menshi w'umunyamurenge none mbabarira turanezerewe mbona ukuntu transcend ndacanganya ikigo iyi migambi nari nkurimo ariko kabanzi ko Yesu yambwiye mu minembwe ku kiziba turi ku mustari bibiri karindwi Yesu arambwira ngo nzocuranga sente ngo kuzogeza ngizimvi ndi umusaza wanjye kandi muri iki kinyejana abahungu b'abanyamurenge babacuranga igisirimu ndabatangarije nta n'umwe uzonje imbere kuzogeza Yesu Kristo agarutse dutere haleluya kubera ko ndasenga imana nizera imana kora practice Yesu wayimpaye ntarakora icyaha tiyoba inyaka haleluya kongera tuzamuka ako ndahebye kabanza bangwanya ndabizi arabye nsanzwe mbizi ayo ni amakuru nsanzwe nzi ni amakuru yimba iyo tutaramanye n'abayimbe gutya tuba dukubita gutya Yesu agama avuga amakuru kugeza n'ubu amahoro y'imana ese muzamureba ko ukuntu inka ncuranga imitima ikorohera none muzamungwanyiriza iki twongere dutere indi imana atere indi mwanyuma abaririmbyi baririmba itanga nibarangiza kubwiriza ndacuranga sente ndababwiza ukuri kw'imana kuko iyo kera intambara zaje nanjye nshoboye imbaraga mu izina ry'umwami Yesu haleluya atukuzwa reka mbwire beya ijambo rimwe asifiwe amen uko bangahe gusa muze hano dutukuze ucuranga umuziki wa nyuma uwe
yamakomeza iri yariti tugiye kuri turi ibintu mu izina ryande rya Yesu w'i Nazareti koraho sha ashaka kuzizura abashaka abumva impano zabo zarasinziri nimuhaguruke ku maguru yanyu gira tubasengere tube turashoje hano mande esafu yenda nundi witeye wumva ko ashaka ku impano zo zizu ahaguruke ku maguru ye trelori ya godi emeri ya forbebe beverdo memergane enda no baba ibelite harari ya harde na marfeta koko kwawe kuzuri bintu wa mana yego ngura abantu wa mana zungula tubahira kristo none ni bihe bidashira ku bwa yesu amen amen uru nawe ni we umenye ahuru haleluya reka dutuwe nk'abamiza dukurira imana ubwatsi turangije gusobanura amanda Hallelujah. Tura. Ah!